Bongeye kubasuhuza abakunzi ba Deep Secret TV aho muri hose Imana ikomeze bane namwe mu gifungura YouTube channel yacu twabibutsa gukora subscribe kugira ngo amakuru tubagezaho ajye abagereraho ku gihe kugira ngo mutazajya mucikanwa n'amakuru tubagezaho. Abari mu munyarwanda kazi Sonia Rolland wabaye Miss France 2020 ndetse n'umuhanzi Yusinduru bashenguwe n'urupfu rw'umunyamakuru Amobe Mavegi wamenyekanye kuri Radio France International RFI yahoze akorera na France 24 yakoreraga n'ubu. Amobe yamenyekanye mu biganiro bigamije kuzamura umuco nyafrika ndetse n'ibijyanye n'umuziki nyafrika. Uyu mugabo yitabye Imana ku myaka 52 akaba asize abana babiri yabyaranye na Kumba wari umugore we. Yatabarutse kuri uyu wa gatatu tariki ya 8 Nzeri 2021. RFI yanditse inkuru ivuga ko yari umuntu udasanzwe usabana na buri wese akagira umwihariko wo guhorana amashyushyu yo kumenya ibirenze umuziki cyangwa umuco nyafrika yabarizwagamo, ahubwo akajya no muri sinema, ubusizi n'ibindi. Amobe yavukiye muri Kameruni gusa yageze mu Bufaransa ubwo yari afite imyaka 5. Yakoze kuri radio yitwa Tabala FM yabaye ya mbere y'Abanyafurika yashinzwe mu Bufaransa. Umwaka w'1994 yari afite imyaka 25 yatangije ikiganiro kuri RFI cyitwa Plain Seed cyumvwaga n'abarenga miliyoni 45. Nyuma y'imyaka 2 ari mu batangije ikindi kiganiro kizamura umuziki nyafrika. Mu mwaka w'1998 afatanyije na Mirror Surat batangije ikiganiro bise MCM Africa. Amobe Mavege yakoze no kuri TV5 Monde aho yakoraga ikiganiro cya Acoustic. Muri 2010 yatangiye gukorera France 24 mu kiganiro kigamije kuzamura umuco nyafrika cyiswe Al'Affiche. Yakoze kuri radio, kuri televiziyo kandi hose akagaragaza impano no gukorana umwete. Ni nawe watangije UBiz News agamije gushyigikira Afrika. Umuhanzi w'umunya Senegal Youssou Dounour yabwiye RFI ko urupfu rwe ari igihombo gikomeye ku muziki by'umwihariko wa Afrika. Ati diaspora ya Afrika ibuze umuntu wahaga umwanya buri wese akigaragaza. Sonia Rolland nawe ari mubabajwe n'urupfu rwa Amobe yanditse kuri Instagram ati uruhukire mu mahoro. Akomeza avuga ko yihanganishije umuryango we ndetse n'abamukundaga. Umuririmbyi w'umunyarwanda Murwanashyaka Isaac ukoresha amazina ya MK Isaac akorera umuziki mu Bufaransa yanditse kuri Instagram avuga ko muri Kanama bari gupanga uko azamwakira mu kiganiro bakaganira ku bihangano bye cyane cyane ku ndirimbo yise Zunguza aheruka gushyira hanze none akaba atabarutse bitabaye. Ati inama umuntu yigira mu mutima we niwe nyirayo, ariko igisubizo cy'ururimi rwe kiva ku Uwiteka. Mu kiganiro yagiranye na Impact Info ya Arno Nkusi mu mwaka wa 2019 Amobe Mavege yavuze ko u Rwanda nka kimwe mu bihugu by'intangarugero muri Afrika. Icyo gihe yari abajijwe ibihugu bidasanzwe mu mboni z'amaso ye, mu gusubiza ati birahari bimwe na bimwe. Hari byatangwaho ingero twavuga nk'u Rwanda ni igihugu cyatangiriye mu kavuyo nyuma kikaza kujya ku murongo. Amobe Mavege yitabye nyuma yaho ku wa 21 Kanama yari mu gace ka Nkobrogo aho yari yagiye gushyingura umubyeyi we witabye Imana mu minsi yashize. Murakoze rero kubana natwe, Imana ikomeze ibahe umugisha. Twishimiye gukomeza kubana natwe, twishimiye ko mubana natwe mutajya mudutenguha. Imana ikomeze ibahe umugisha kandi bongerere buri kimwe cyose. Imana ikomeze ibane namwe, turabakunda. Mwebwe mu gifungura
YouTube channel yacu mukibona makuru yacu nabifurize ko mwakanda subscribe kugera ngo mutazajya mucikanwa n'amakuru tubagezaho buri munsi.